mubona gutyo mbona nawe isi yaramucanze akeneye Yesu ariko kuba yahise avuga ngo arakanye nibindi bintu tamenya biri difficile by'abantu bari difficile by'abantu bari empty mind mbo ntekereza yagombaga gutukubimubwiye yego kuko giye mu nzozi zanje ntarubwo mfite inzira ica aho ngaho ntanubwo no mu nzozi na birota Reka rongere mbasuze mbekaze mbifurize amahoro y'Imana umurere hose ku isi n'imbere mu gitondo nkwifurize igitondo kiza n'imbere nimugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza. Iyi ni Zamuka TV ndetse na Mugisha Rwanda TV. Bishop kuki cyane wahinduye amazina? Bo mbere yari ijambo ry'Imana gusa. Ubu rero inyuraho ijambo ry'Imana n'ibindi bivugwa muri gospel. Twitege ko n'ubundi nyuma yiringira ntarindiriza kuza aya ntarindi kuko umuntu atanje nyuma y'umugisha nta kindi gihari amacano menshi araza yagera mu kibuga wabona akazina kadatwika ugakuraho oya gera iri zina ntabwo ari no kuko ridatwika umuco w'isi ni zina ryumvikana ariko umuco w'isi yari cyari kice kimwe icano y'ubuhanuzi y'ubuhanuzi ni ijambo ry'Imana aha rero hazagiye hacaho byose bijyanye ni bijyanye n'iyobokamana ibivugwa mu iyobokamana ibibwirizwa ubuhanuzi ariko yigumye ngo umuco w'isi byari kugorana kujya kubona bakabona hariho ibiganiro bindi bisanzwe byari kugora abantu byari kugora abantu reka mbere ko rangira ikiganiro cyanjye ngiye gusaba nsengera Imana ubundi nze ninjira mu kiganiro ahamo imbere Imana wakoze kuturinda waturindishije imbaraga zawe zikomeye ubabanye natwe bukiye amahoro izina ryawe rihabwa icyubahiro dusabiye abadukurikiye bose ubaho umugisha bakunzi bacu aho bari mu bihugu bitandukanye buzuza imbaraga buzuza umugisha wawe bana natwe dutangiye ikiganiro ibyo tuvuga bigira umumaro ababikurikira mu izina rya Yesu amen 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 nkuri guseka hori arahari umuntu umanutse cyo muri kabiri Aye Bishop reka ntangira ikiganiro nyitangirire ku nkuru zirimo ziravugwa hanze zabaye akasa mutwe ngize n'Imana uyu munsi uraje ejo waratutswe ejo waratutswe kwa mu kiganiro nge nta muntu wanuka ngo abishobore ntawe ubaho nyamara ikiganiro cyarakozwe witwa Pastor Claude ahamagara Brian mu kiganiro cica abantu bise gushira isoni ubundi kuki Pastor Claude yari gukora ikiganiro akenshi akunda gushyirishamo bagenzi be mbo ndatekereza ntabwo nzi impamvu kuko abanyarwanda baravuga ngo kamuka muntu ni umutima we yego ariko namuhamagaye musaba ko yakomeza gahunda y'akazi akora ariko jyewe ntarimo kubera ko mfite icyo bita ubudahangarwa niyo wampangara ariko mfite icyo bita ubudahangarwa ubumana ntabwo rero biba ari byiza icyo nabonye nuko abashaka gukereya content ni content akora ayikoresheje izina ry'umuntu mbo ntabwo nishimye ntabwo nishimye ariko nanone bibaho
kandi ibyo namusabye ntekereza kaza kubikurikiza navugiye gye ntabwo ndi umuntu uri kwicuruza cyo ni kimwe kabiri ntacyo mbuze ntacyo mbuze mu gihugu ntacyo mbuze imana yampaye byose yampaye umugisha w'uburyo bwose kuko impamvu nari mbivuze naje kumva ari kubwira uwo mukobwa ko ngo ndanamukunda ntabwo nkunda umuntu ntazi ntabwo nkunda umuntu ntazi cyakoze kuko ndi umukozi w'Imana nemerewe gukunda buri wese sibyo yego kabiri ntacyo nabuze ntacyo nabuze yewe nta kibazo nta kintu mbuze ntabwo ndi umugabo uri gushakisha abagore agariyo focus yanjye urwo rwego nararurenze ndarurenze araho maje kugera ndenze kwifuza umugore ntabwo icyo cyifuzo ntabwo kikiri mu byifuzo byanjye namushatse mushatse nta n'amasaha 24 yashira nta n'iminota 30 yashira sibyo nababaye ariko nanone ndavuga ndamubaza ko ndi umuhungu umbwira ko uri umuhungu wanjye papa wawe ni kuriya yakabaye umufata rero icyo navugaga uvuze ngo Brian yanutse ntabwo yabishobora kunuka oya ahubwo yitutse nimba yanutse nzi yitutse ariko nimba yabivuze atanzi namubabarira ya jokinga yari joke nawe kunuka ntabyo yashobora niko rye myumvi niko niyumva hari igihe wibera ko watutse umuntu ukaba witutse kuko turatandukanye yego turi abantu babiri bakora ibintu bitandukanye umwe ni umunyamuziki undi ni umupasteri so sinzi nimba nzi ariko abayanzi twamuseka yego birasa nk'aho ibintu byagushenguye umutima oya ntabwo mu byambabaza ibyo nibibamo twahuye n'imibabaro myinshi twahuye n'imibabaro myinshi irenze gutukwa rero uburibwe bw'imibabaro turabuze ariko nabyumvise ahubwo yaragiye kunuka igitutsi kibi nuko yigaruye ariko nagira ngo mbwire umuhungu wanjye nyuma y'ibyo namubwiye bindi ntakajya ashyingira abapagane yego urwo rwego rw'abapagani nararurenze twarubayemo turukoreramo turuvamo twakira Kristo hari urwego twarenze hari ibintu twarenze hari ibintu tutabamo hari ahantu tutabarizwa yego sibyo ejo kuko nimba uyarwaye wa mbere unutse uretse ko nakubwiye ko atigeze anuka ntaguhakaniye ejo atazagira ibindi avuga abandi bakavuga ibindi bitari ngombwa tandukanye nibyo abantu bashaka ko ya nibyo twahamagariye wenda yajya afata kuba stari bagenzi be ntago nzirimba aribwo buryo ari ku promotingamo yego ntabwo nzirimba aribwo buryo bwiza bo yabonye bwo kugira ngo menyekane uzamuke cyangwa nzamuke ariko ntabwo nifuza kuzamuka nabi natinda kuzamuka ariko nkazamuka neza yego Bishop abenshi banenze ikiganiro Claude yakoreye kuri telefone kunyakira amajwi yakoreranye n'uwitwa Brian by'umwihariko mu kiganiro aho yakuzanagamo akaza kuvuga ibitutsi bitandukanye abenshi babyise ibitutsi ndetse babyita n'amagambo nyandagazi ariko kubwo kuba uri umukozi w'Imana ufite uko wabyakiriye n'uburyo wabariramo bitandukanye n'uko abandi ababene data babonye ikiganiro ndetse bakanagikomantaho abenshi bakanavuga ko bitari bikwiye ku bwawe urabyakira ngo ugiye numvaga yagombaga gutuka Claude w'umuhamagaye yego ntabwo umuntu yaguhamagara kubwira ngo meya wenda w'akarere ka Kicukiro ko mbona wenda se ubwo nayivuze meya reka mvuga umuntu mutoya ntabwo umuntu yahamagara kubwira ati umucuruzi witwa Minani ko mbona mubanye byaba ari sawa hanyuma ngo uhite utuka Minani kandi Minani atari wo guhamagaye kandi nta na gahunda yari afitanye nawe nta na gahunda yari nawe nta na nimero ye ngira sinanamuzi mubona gutyo mbona nawe isi yaramucanze
akeneye Yesu ariko kuba yahise avuga ngo arakanye n'ibindi bintu tamenya biri difficile by'abantu bari difficile by'abantu bari empty mind mbo ntekereza yagombaga gutukubimubwiye yego kuko giye mu nzozi zanjye narubwo mfite inzira icaho ngaho ntanubwo no mu nzozi na birote kuko nihesha agaciro nk'umukozi w'Imana ugabura ibyayo icyo ni kimwe kabiri ntacyo nabuze mu Mana hari abagore bafite umutima bafite ikinyabupfura bafite ubwenge bari intellectuelle bari ntacyo twaburanye Imana kandi bari hiti ntanubwo ari mu rwego rwanjye rwose ntabwo ari mu rwego rwanjye ntibyanakunda ntibyanabaho ntibyana muzihe nzira se ya demokarasi iki byaba byakiyeho ya demokarasi nyine byaba byanyuze muyihe nzira biragoye ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka rwose turi abantu bifura ntabwo hari urwego tutabarizwamo no nabyumvise ariko icyo twabwira abantu nuko nta gikuba cyacitse twizanye hano kuri social media bamwe bazatuvuga neza abandi batuvuge nabi hari abagaragaza amazina yacu mu ishusho nyayo y'ukuri yuko turi hari n'abagaragaza amazina yacu mu ishusho itari yuko turi sibyo so nta gikuba cyacitse namubabariye kuko ni rwego rwe ni rwo rwego rwe niyo revoye yego namubabariye ntihari atekereza kuko umuntu burya uko atekereza niko ari yego ariko nabyumvise ndavuga ikindi ngiye kumva numva arampamagaye nari niryamiye imvura yaraguye mva ku musozi mvuye gusenga arampamagara ambwira ibya mama pasteur Asia cyangwa byari kuzanya nyuma hari ndi byihuse oya nako ntari bireka turaga kubitokaraza amajwi arampamagara ati bitete ndi kuri kamera ni sawa ati none ko nta mugore mama Asia nibwo navuze cyakoze nashyizemo akantu ka joke nti kereka cita magic na sabe babigizemo uruhare bakabambera umuranga ariko nabyo ntabwo mbikeneye nabyo nkeneye icyo nkeneye ni amahoro icyo nkeneye no kubaha Imana ndumva aribwo buzima nsaba buri munsi ntabwo mu byifuzo nsaba mu gitondo harimo ibyo ngibyo harimo gusaba Imana kuba uwo yifuza kuba uwo yishimira yego Bishop ubundi reka ngaruke inyuma gatonya ubundi umwari kazi cyangwa umunyarwanda kazi wenda reka tuve mu bijyanye n'umuhamagaro tuze kuri umunyarwanda nawe ari umunyarwanda kazi yarakwiriye kuvuga ari amagambo ku karubanda bo ntabwo byari bikwiye ariko ni kwari nese ninjye wa mbere atutse hoya ntabwo ari njye wa mbere atutse ni kwari icyo twamusabira nuko yahura na Yesu kandi numvise mu bintu byashyiramo ngo Yesu ahugura ngo Yesu n'ibindi ariko Yesu kumuvuga ku munwa no kumutunga mu mutima ni ibintu bibiri bitandukanye hari abantu baba bazi kumuvuga neza ariko batamutunze yego urumva ntabwo byari bikwiye cyane cyane ko ndi umuntu w'umusaza ubyaye ba Brianne babiri ubyaye nka ba Brianne babiri cya batatu imyaka yawe ndi umuntu w'umusaza kindi ntabwo nigeze murambagiza ntanubwo nzamurambagiza ntibyanabaho nabifashe nk'ibintu by'abantu bafite ikibazo mu mutwe kano kano naza kukumva ubu ni mwibuze gushwana ntabwo nese ndashwana nawe ndashwana nawe atanze ariko nabifashe nk'ibintu by'umuntu ufite ikibazo mu mutwe abantu bafite kuko uri umunyarwandakazi wiyubashye rero urumva uri umunyarwandakazi ukaba ufite yego ya rero ntabwo mbaze sobanurira abantu bankurikiye ntabwo nje hano nje kwisobanura nta nubwo nje gukora ibiganiro kubera ko Brianne yavuze yego kuko hari ibintu hari urwego ugeramo ukaba nta bintu ukikanga ukikanga utikanga ibintu bibonetse byose ngo wikange so nari urabizi ko no kumpamagara ngo duhure byagoranye ariko jyewe ku rwanjye ruhande nabifashe nk'ibintu by'abantu biraho ntabwo byambabaza ntabwo cyakoze wenda byavuzwe wenda urugero nka Antoine Rutayisire bikavuga nka na Gitwaza wenda bikavugwa n'umuyobozi runaka nabyumva ko bibabaje akabenshi baraza kuvuga ko utatanze urugero ku bagore kandi byavuzwe n'umugore hey,
ujyavugwa wewe wenda bikavugwa nka minyonyi cyangwa se bikavugwa na Pastor Mutesi cyangwa sa Bishop Brigitta na nakumva bikaze ariko se wowe ura birasekeje biracasekeje yego giye kuri je birasekeje ah okay nkuru iracyasekeje kuri wowe ariko abenshi bafashe nko kwandagazwa shwa ese ndi kucyana n'uso ujyanye na Corode mu biganiro cyangwa akenshi agiye kuvuga mu biganiro abagore benshi bari gukorana ibiganiro asa nk'aba gushyingira uhereye kuri Rayira iyo story yaraje turaceceka turayihorera shyiraho kwa Brianne ngo bimaje guteza induru bose n'abantu bahano hanze bazavuga nyuma gato baza kuzana abandi mukanya arazana Mutesi none yazanye na mama Pastor Asia dore yazanye na Asia si batatu mukanya arazana n'uwa kane ariko tubwira abantu ko ntabwo turi nta kiraka twamuhaye nta kiraka cyo gushakira umugore wamuhaye ntacyo ndashoboye ya ndashoboye yego n'udafite akaguru aramubona n'udafite amaso aramubona murabona koko mfite icyo kibazo ntabwo ntagiye hari icyo ngicyo gusa nyine uko abantu babijyajinze babyanarayizinze abantu bakira mu buryo butandukanye buriya naba nandagajwe ari uko ari jye wahamagaye cyangwa ari jye wavuze rero Teresa bakakubenga ya ibyo ntibyanabaho twebwe mbere y'uko tugira ibyo dukora turabisengera Imana ikabyemera ariko jye nabifashe nk'iby'abantu nibyo abantu baraho ubuze ijambo byita nabuze okay na forme bifite kuko ubundi iyo umuntu akubwiye ngo kanaka mubanye ntago uhita utukuwo muntu kuko ntubizi ko uwo muntu yakwemera hano ubwo bizi ko yanakubwiye ufite na nimero zawe muranandikirana urumva iyo uhise utukuwo muntu ubwawe uba urwaye mu mutwe uba ufite ikibazo mu mutwe kuko umuntu arakubwiye ati kanaka mubanye nta nakubwiye ati wenda arashaka ko mubana yarabimbwiye uretse ko numvise mbeshyira ngo ndamukunda icyo akoze nkunda abantu bose reka turi abanyarwanda yes ariko umuntu arakubwiye ati kanaka arashaka ko mubana uhise uvuga ati araka n'ibindi ntamenye ubwoko bwabyo ibyo nta kibazo ugiye bitwaye ariko urumva icya mbere guhita utuka uwo muntu utazi ko yanakwemera utazi ko yagukunda utazi ibye utazi uwo ari we nawe ubwawe urarwaye mu mutwe ntabwo uba uri muzima bikwereka guhubuka ariko ngiye kuri jyewe umukobwa w'imana ukomeze utere imbere cyane utere imbere waguke ibaze nyine wanavuze ko utarakura none watutse umusaza ndashaka kuza kunsaba imbabazi ikinyabupfura ni cyiza kirakonta nacyo ntekereza ko kitatubuza kuba abastari mbona hari abastari benshi bafite ikinyabupfura kandi nkabona birababereye birababereye ntabwo kuba umustari bivuga kuba indisipurine kuba umuntu uri difisile kuba umustari ntabwo bigutuma uba indisipurine ube disifile ukuntu ugomba kuba ufitemo n'ikinyabupfura ufitemo uburere ufitemo kwiyubaha cyane cyane ko usanga abo bastari kuba cyangwa se kuba umustari hariho n'igihe umuntu yibeshya ko ari umustari azwi no mu mudugudu atazwi kuba umustari bijye bikuri biherekezwa no kugira ikinyabupfura yego abenshi ntabwo babyumvikanaho kimwe ndetse abenshi ntibibabwiye nyine n'uburere urumva hari ukuzamuka n'ubundi ntacyo ufite yego ntacyo ufite ubwiza bw'umugore bumugeza ibwami vuba ariko igihe azahamara kigenwa n'ubwenge bwe ni ukuvuga ngo abantu benshi baza hano bagakora utuntu dutandukanye bagasa nk'aho biswe ngo ni abasitamuka nabi urumva ugasanga mu by'ukuri sitati ugasanga mu by'ukuri aho umuntu yagiye anyura hose
nta kiza na kimwe abantu bigeze bamubona no gukora no gukora ibintu na ubwe bizamugayisha imyaka y'ubuzima bwe rero icyo twavuga nta birenze bavuga ngo nta birenze n'ukuri turamahoro tuguwe neza turakorera imana niduhura tuzamuhugura tumugira inama nabyemera byemere atazaba nka wa muhanuzi nahuguye ndabwira nti ibi bintu bireke arambwira ngo umeneye amavuta abantu ntibashaka inama nzima zabafasha zatuma baba abagaciro mu maso y'isi no mu maso ya rubanda umusibeje nibwo ubitwe cyakire yakoze ikiganiro avuga ko abamama benshi wa pasiteri ndetse n'abamama benshi bavuga butumwa iyo baje ku social media nta kintu kiba kibazanye ushaka abagabo kandi ikindi abavuga butumwa wuba tushobora kuza yambaye inkweto baje bazikuramo akaza yigisha inyigisho ariko yigisha inyigisho ashaka kwishakira iki baba baba bafite abagabo cyangwa baba ntabo bafite nicyo kibazo mbanje ko ntabwo nzi ko umugabo umugore ufite umugabo yatikereza yashobora gushaka undi mugabo kandi agifite undi ntabwo mbyumva neza nta mugore ufite umugabo byibuze umucinya kandi amufite mu rugo yeah ibyo ndabizi ko bibaho ariko nanoneho kuza kuri social media gushaka umugabo ubu nese kuri social media haba abagabo warakora pati tu niyabagabo baza kuri social media mbogeye ko mbyumva ingeso ntitugafata ntago nafata abantu bose ngo mbashyire mu gatebo kamwe mvuge ko bose ari babi sibyo oya hari abagore beza babavuga butumwa bafite indero bafite uburere bazi aho bava naho bajya bazi umwami bakorera babakozi b'imana bafite kwiyubaha muri bo bihesha agaciro nk'abakozi b'imana bagabura ibyayo bakiri mu muhamagaro sibyo ntago rero nafata abagore bose baje kuri social media ngo mberekane nk'indaya ari abavuga butumwa cyangwa mberekane nk'abantu bagenzwa n'abagabo cyane cyane ko muri abo bagore ntawe anterise kuvuga ngo iyo utanze amakuru atariyo udafitiye fakti ububeshye ubwo baranterise nibwo navuga ngo abagore baza kuri social media nabwo navuga uwo wanterise ntabwo navuga muri rusange rero yabivuze nka Ezekiel bitewe wenda na fakti afite n'ibimenyetso afite ariko nanjye mu kugiti cyanjye nk'umushumba cyangwa se umuntu uri kuri social media ntabwo nabyemeza sibyo kuko hari abadamu nzi hano kuri social media bagifite kubaha imana muri bo bagikorera imana yego hari n'abagabo bagifite kubaha imana no kuyikorera muri bo hari n'abandi bazanwe n'ibindi abo rero bibiri bita insesezi baje basesera kuri social media bashaka kwangiza ishusho y'uvuga butumwa uri kumva ari babo nyine baba bafite wenda abo bagabo bakabeshya ko ntabo bafite bafite abo bagore bakabeshya ko ntabo bafite ariko gihe cyo nemera n'umutima wanjye hariho abantu beza hariho n'abantu babi umuntu umwe nakubera mubi ntuzaboneka abantu bose babaye babi yego sibyo Eliya yaravuze ngo abahanuzi bose b'Uwiteka bashize kandi we niko yabibonaga mu maso ye ariko Imana iramubwira ngo haracyariho ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali nemera ko hari abagore beza b'imfura bazi umurimo w'Imana icyo ari cyo bazi aho bava naho bajya bazi umwami bakorera bafite kwiyubaha no kubahisha iyo bahamagaye bakorera kuri izi social media hari abagabo beza bifura bazi icyo Imana yabahamagariye bazi aho bava naho bajya bakorera kuri izi social media hari abasore beza b'imfura bazi ubwami bw'Imana icyo ari cyo bakorera kuri izi social media ariko hari n'insesezi ziri mu bakobwa ziri mu basore ziri mu bagabo ziri no mu bagore ntabwo rero twavuga abagore gusa burya ahantu haba hari abantu beza hari n'abantu babi abeza babishimirwe ababi babigayirwe ariko ridufate sosiyete yose ngo tuyitirire igikorwa umuntu umwe yakoze kitari cyiza yego Bishop mbere yuko nza kuza gusoza ikiganiro cyanjye mu minota mike nyatsigaje reka nkubaze kuri kano gatrekateje impagarara kuri social media kubwawe kuba madamu Asia madamu wa Pastor Théogène witabye Imana tunamwifurize gukomeza kugira uruhuko ridashira yakuyemo impeta akavuga ko
kuba yakuyemo impeta ari byinshi byagiye bigira hari ibyo yumvisha arutse ku mutima abenshi babyo bari kubisanisha nuko agiye gushaka undi mugabo nawe ukagira uti bakingiye madame Asiya kubwe bo byakire gute kuba ikiganiro cy'umu mama akuramo impeta mbo ahubwo yari yaratinze abandi bazikuramo bava ku irimbi urumva impeta ni ikimenyetso ni kimenyetso cyagaragaza iki mu kiyuda impeta wayambikaga umuntu mwagiranye isezerano yo umuntu mwagiranaga isezerano yakwambikaga impeta nk'ikimenyetso cy'uko isezerano mugiranye ridakuka sibyo ariko uwo muntu n'igihe akiriho nawe ukiriho ariko yupfuye yemerewe kuyikuramo nawe wemeye kuko icyo kimenyetso ntacyo kikivuze mu maso y'isi no kuri wowe rero madame Asiya kuba yaracyambaye iriya meta kiriya gihe cyose yaratariyakira mu bupfakazi bwe umuntu wese wananiwe kwiyakira mu bupfakazi bwe impeta arayigumana kuko aba ameze nk'aho aciyumva ko atarumva neza ko wa muntu yagiye atagihari wabyumvise rero buriya amaze kumva no kumenya yuko Théogène atakiri kumwe nawe koko yagiye amaze kubyakira kwiyakira amaze kwakira ubupfakazi wabyumvise rero ibyo abantu bamuvugaho byose nta na kimwe gifite ishingiro yemererwa kurambagizwa yemererwa kurongorwa n'uburenganzira bwe sibyo kandi impamvu abantu bamuvugaho nuko ari umusitari muri social media ariko n'uburenganzira bwe gukuramo impeta nta shyano ryaguye kabiri kuba yakishakira umugabo ahubwo yaba agize amahirwe kuko yaba abonye uwo aruhukiraho yaba abonye uwaganiriza yaba abonye uwazarira akamuhanagura yaba abonye umufasha kurera bariya bana afite sibyo rero yarambagizwa n'uwo mu Rwanda yarambagizwa n'uwi Burayi arabyemererwa ahubwo abantu nuko twivanga mu bitatureba ariko ubundi gukuramo impeta ni uburenganzira bwe rwose buriya amaze kumva kwiyakira muri we urumva kuko buse ni bangahe barambagizwa bazambaye barambagizwa bazambaye rero we kuba yayikuyemo ni ikikwereka ko amaze ni igikorwa cy'ubutwari cyo kuvuga ngo ndabimenye ndi jyenyine ndakurikirana hanyuma rero kuba yarambagizwa yashaka umugabo yashaka ushaje yashaka umusore n'uburenganzira icyo imana izamugenera nicyo azakira ariko abantu kujya hariya bakavuga bakamuvugaho bakamujyaginga ubona atari byiza kubabaye ariko igihe abantu twamujyagingiye reka nanjye nishyiremo ni kinini abantu bageze aho bakarekeraho bagatuza ahubwo bakamushyigikira bishop kuki umuntu ari mu bihe byiza aravugwa ariko ageze mu bihe bitameze neza arakubitwa agaterwa n'amabuye niko abantu bamera ntabwo uzi ko umunyarwanda yanditse ngo yise umwana we bakunda ufite bakunda ufite niho ngo iyo ufite ikintu iyo ugize icyo ufite abantu bose barakushyigikira buriya ntabwo uzamenya inshuti njyewe ntaza gukena ntabwo nari kumenya abantu iyo ntaza guhura n'ibibazo nari umutesi mana we nimba hari umugabo w'umutesi utari uzi ntabwo nari nzi kureba inyuma y'amarido ariko ubusigaye ndeba inyuma y'amarido nacanye ku maso abantu baranyigishije iyo umuntu ufite ibyo umuha afite ibyo akuryaho akuvuga neza dadi mwana wanjye mubyeyi wanjye ariko iyo ubibuze nibwo umenya umuntu iyo ntaza guhura n'ubuzima ngo nkene iyo ntaza guhura n'ubuzima ngo ubuzima buhinduke nkaguma mu buzima rindi nari kuzapfa ndi umutesi ntazi riva n'irirenga ariko ubuzima buhindutse namenye abantu namenye umuntu ni igihugu kinini umuntu ni inyamaswa umuntu ateye ubwoba umuntu aratangaje uko ubona iki gicu gihinduka ni ku mwana w'umuntu ahinduka ku gicu gihinduka niko umwana w'umuntu umuntu ateye ubwoba umuntu niyo mpamvu abazungu bamaze guhishurirwa umuntu usanga afite imbwa usanga inshuti yari imbwa yarahisemo kwibanira n'imbwa wo kubana n'umuntu kuko umuntu arakutenguha umuntu arakudesova umuntu aragucanga ukagera kuri stepu uvuga ngo se uyu niwe twagendanaga uyu niwe twabanaga umuntu ateye ubwoba umuntu ateye ubwoba hori umuntu ateye ubwoba umuntu ateye ubwoba hori rero icyo mbajije impamvu batuvuga neza nyine turi mu bihe byiza
kugira ngo tubahe kugira ngo tugire aho tubageza ariko mu bihe bibi bose baravuga tawa ntiyabona ukuri kwisimeze Yesu abagaburira imitsima baravuga gati yinjira muri Yerusalemu baravuze ngo hozana hahirwuje mu izina ry'Uwiteka hashize iminsi bavuga ngo nabambwe nabambwe nuko umuntu ateye umwami w'Abayuda eh nabambwe urumva nuko umuntu ateye mu bihe byiza hozana mu bihe bibi nabambwe Gerard nabambwe nuko umuntu ateye yego nabambwe nabambwe by'umwe ariko mbere ko tuzu kiganiro cyanjye niki wasoza ubwira DJ Brian niki wasoza ugira inama Pastor Claude ndetse ni niki wasoza ubyira aba mama baba vuga butumwa baza ku social media wa mungani batambaye impeta za mariage reka ndirimbe manare ba masengesho manare ba gahinda kanje icyo mwingingira nuko bene wacu bakizwa nicyo ubwo bose mbahaye message ntago bahaye message ya ubu urafata Brian waguvuzeho message niyo ufate mama Asia message niyo pastor Mutesi uri kuvuga ko yazanye umwana message niyo benshi ko bango so warusagara mbo icyo navuga niki akuriye kuri posti wayibonye nayibonye ahubwo amwe ni wakire gute kubona mukobwa wawe hitera uri akana nese ubwiye niki kuri ya mwana ruwa nya benshi urumva bakomanze ngo umwana ngo so warusagara ngo so wande nyine ubwirwa niki kuri ya mwana yari ateruye ari wa Mutesi kabiri akabu wa rusagara rusagara utarakandagiye muri Afrika yabyaranye na Mutesi muri meet you se muri video call video call ari ibintu nazajya ninjiramo kubera umuhamagaro wawe umuhamagaro wanjye icyo nabwira abantu DJ Brian teri imbere mu mukobwa mwiza songa mbere gusa kwihesha agaciro nicyo cyiza ugatuka umuntu utazi icya kabiri Pastor Claude akazi urakugakora neza rwose ariko rwose awe akazi ke ko mu bunyamakuru niki arabikora neza kandi biramufasha bigifite aho bimukura naho bimugeza ariko jyewe kwisha manera ntabwo naba apakiti cyabira mwandika hasi titire mu byita iki nago aba titire eh nago naba titire rwose mbabarire ibi bintu sina nabimenyereye rwose none ko n'amagambo yanjye bari makeye sindi inyoza yego yes ibyo tubirangize gute pastor mama isi akomera rata nimba hari n'umuntu uri kuguha icyifuzo uzacyakira ufite umutima mwiza urabyemererwa nta shyano rizaba riguye nta n'inkuru zaguciye amabere wemererwa guteritwa wemererwa guteritwa rwose gusa icyo utemererwa ni uguterita eh ariko guteritwa guterita kandi nawe ari umuntu oya nta mugore uterita uri serie eh uri serie bishop yego uri serie yego ukurusha inkwi ya hanyuma icyo twabwira pastor Claude Imana ikomeze imushyigikire mu biganiro bye yakora kandi nyine ajya amenya abantu mu nzego zabo nge ndi bishop undi ni umuvanga w'imiziki ni umuvanga miziki urumva ntaho duhuriye rwose harimo difference ntago duhuje sitati rwose urumva ikindi ni umwana agenda umusaza wenda ajya mpuza n'abakecuru tungana ariko kumpuza n'abo bana bagihubuka urubyiruko bagitukana bagishaka amafaranga twe twayashatse kera ntabwo ari byo hanyuma Pastor Mutesi hari akaririmbo nashakaga kumuririmbira ihanganira igicuku tegereza igitondo inkoko yabika itabika amaherezo uzacya cyo nabwira Pastor Mutesi niyangarira iki gicuku ari gucamo cyo kuvugwa cyo gusigwa cyo bareke bagusige byose gusa ntibagire na kimwe basigaza ariko inkoko yabika itabika buzacya niyangarira iki gihe ari kunyuramo akomere kandi n'ubundi asanzwe akomeye ashikame n'ubundi ashanze ashikamye abavuga abana babazane abavuga abagore babazane abavuga abagabo babazane iki gihe iki nicyo gihe Yesu yaravuze ngo igihe cyabo ni iki
ubwo igihe cyabo nacyo igihe cyabo abavuga niki nimuvuge bavuge igihe cye nikigera cyo guceceka azaceceka abantu bazaceceka hanyuma bazana indi sitatishye iturize utegereze igitondo nta muntu wisobanura nijoro yego reka soze dusenga imana nimero za telefone zo baraza kuzubona ziba ziri ku kiganiro imana ibaho umugisha kubana natwe kandi dushimira abadukurikiye aho twakoze amakosa mutubabarire turi abantu ntabwo mu magambo igihumbi waburamo ni ijambo rimwe rigucika murakoze kandi mujye mwumva ibyiza tuvuga ibibi mu byihorere Bishop ndagushimiye abantu bari gukora subscribe kuri Mugisha TV Rwanda bakande like na comment kandi banasangiza abandi biganiro babiriho nyabune murakoze cyane mana aho umugisha abakozi bawe abera bose mu mpande enye z'isi bagubwe neza ushoboze umugeni wa Kristo kwitegura kuko iminsi turi mari ya nyuma uduhe gukorera isi nk'abayivamo dukorera ijuru nk'abaritaha mu izina rya Yesu amen.